Kuva ibice 16. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Uwiteka aha Abisirayeli manu. Bava muri Elimu bakomeza urugendo, iteraniro ryose ry'Abisirayeli rigera mu butayu bw'Isini buri hagati ya Elimu na Sinayi, ku munsi wa 15 w'ukwezi gukurikiye uko baviriye muri Egiputa. Iteraniro ry'Abisirayeli ryose ryivovotera Mose na Aroni mu butayu. Barababwira bati, iyo twicirwa n'Uwiteka mu gihugu cya Egiputa, tukicaye ku nkono z'inyama, tukirya ibyo kurya tugahaga, none mwadukuyeyo mutuzanira muri ubu butayu kutwicisha inzara n'iri teraniro ryose. Maze Uwiteka abwira Mose ati, dore ndabavubira ibyo kurya bimanutse mu ijuru. Iminsi yose abantu bazajya basohoka bateranye iby'uwo munsi kugira ngo mbagerageze yuko bitondera amategeko yanjye cyangwa batayitondera. Kandi ku wa 6 bajye bitegura ibyo bajyana iwabo bihwane n'ibyo bajyaga bateranya inshuro 2. Mose na Aroni babwira Abisirayeli bose bati, nimugoroba niho muri bumenye yuko Uwiteka ari we wabakuye mu gihugu cya Egiputa, kandi mu gitondo niho muzabona icyubahiro cy'Uwiteka, kuko yumvise mumwivovotera. Natwe turi iki ko mutwivovotera? Mose arababwira ati, ibyo biri busohore ubwo Uwiteka ari bubahe inyama zo kurya nimugoroba, mu gitondo akazabaha ibyo murya mugahaga, kuko Uwiteka yumvise kwivovota kwanyu mumwivovotera. Natwe turi iki? Si twe mwivovotera, ahubwo Uwiteka niwe mwivovotera. Mose abwira Aroni ati, bwira iteraniro ry'Abisirayeli ryose uti, nimwigire hafi imbere y'Uwiteka, kuko yumvise ibyo mwivovota. Aroni akibwira iteraniro ry'Abisirayeli ryose, berekeza amaso mu butayu, babona ubwiza bw'Uwiteka bubonekeye muri cya gicu. Uwiteka abwira Mose ati, numvise ibyo Abisirayeli bivovota. Babwira uti, nimugoroba muri burya inyama, mu gitondo muzahagira ibyo kurya, mubone kumenya yuko ari njye Uwiteka Imana yanyu. Nimugoroba inturumbutsi ziraza, zigwa mu ngando z'amahema, zirahazimagiza. Mu gitondo ikime kiratonda, kigota ingando. Ikime gishize mu butayu, hasi haboneka utuntu duto dusa n'utubuto duto nk'ikime kivuze kiri hasi. Abisirayeli batubonye barabazanya bati, iki ni iki? Kuko batamenye icyo ari cyo. Mose arababwira ati, ibyo ni ibyo kurya Uwiteka abahaye ngo murye. Ibi nibyo Uwiteka yategetse ati, umuntu wese ateranye ibihwanye n'imirire ye, mujyane ingero za omeru zingana n'umubare w'abantu banyu, umuntu wese abijyanira abo mu ihema rye. Abisirayeli babigenza batyo, barabiteranya, bamwe bateranya byinshi, abandi bike. Babigeresheje ikibo cya omeru, uwateranije byinshi ntiyagira icyo atubukirwa, n'uwateranije bike ntiyagira icyo atubirwa. Bateranije ibihwanye n'imirire y'umuntu wese. Mose arababwira ati, ntihagire umuntu uraza kuri ibyo ngo bigeze mu gitondo. Maze ntibumvira Mose, bamwe muri bo baraza kuri ibyo bigeza mu gitondo, bigwa inyo biranuka. Mose arabarakarira. Bajya babiteranya uko bukeye, umuntu wese ateranya ibihwanye n'imirire ye, izuba ryava bikayaga. Ku wa 6 bateranya ibyo kurya bingana 2 n'ibyo bajyaga bateranya ingero 2 za omeru z'umuntu wese. Abakuru b'iteraniro bose baraza babibwira Mose. Arababwira ati, ibyo nibyo Uwiteka yavuze ati, ejo uzaba umunsi wo kuruhuka, isabato yejerejwe Uwiteka. Mwotse icyo mushaka kotsa, muteke icyo mushaka guteka, ibisaze mubibike birare bigeze mu gitondo. Barabiraza bigeza mu gitondo nk'uko Mose yabategetse, ntibyanuka
ntibyagwa urunyo na rumwe. Mose arababwira ati, uyu munsi murye ibi, kuko none ari isabato y'Uwiteka. Uyu munsi ntimubibona mu gasozi. Mu minsi 6 mujye mubiteranya, ariko uwa 7 ni wo sabato, kuri wo ntibizajya biboneka. Maze ku wa 7 bamwe mu bantu bajya kubiteranya barabibura. Uwiteka abwira Mose ati, muzageza he kwanga kwitondera amategeko yanjye n'ibyo nabategetse? Dore ubwo Uwiteka abahaye isabato, nicyo gituma ajya abaha ku wa 6 imitsima y'iminsi 2. Umuntu wese aguma aho ari, ntihakagire umuntu uva aho ari ku wa 7. Nuko ku wa 7 abantu bararuhuka. Inzu ya Isirayeli yita icyo kintu manu. Yari umweru, igasa n'utubuto tw'ibyatsi byitwa gadi. Yararyohaga nk'umutsima usa n'ibango uvuganywe ubuki. Mose arababwira ati, itegeko Uwiteka yategetse niri: urugero rwa omero rwa manu rubikirwe ab'ibihe byanyu bizaza, kugira ngo bazarebe ibyo kurya nabagaburiraga mu butayu, ubwo nabakuraga mu gihugu cya Egiputa. Mose abwira Aroni ati, jyana urwabya urushyiremo omero ya manu, uyibike imbere y'Uwiteka, ibikirwa b'ibihe byanyu bizaza. Uko Uwiteka yategetse Mose, Aroni ayibika imbere y'ibihamya ngo igumeho. Abisirayeli barya manu imyaka 40, bageza aho bagereye mu gihugu kibabwamo n'abantu. Barya manu bageza aho bagereye ku rugabano rw'igihugu cy'Ikashi. Omero 10 zingana na efa 1. Aha muri iki gice cya 16 mu Kuva turacyakomeje gusoma kuri iki gitabo cyo Kuva. Harimo ijambo kwivovota ryakomeje kugenda rigaruka, bivuze ngo kwivovotera Imana ni icyaha. Imbere y'Imana kwivovota ni icyaha. Mwene data, wowe ubashije kumvira ijambo, ndakwingingira kugira ngo ntukagire igihe cyo kwivovotera Imana. Imana ibintu ikora irabizi, nta kintu na kimwe kijya gitungura Imana. Imana iba iri mu ruhande rwawe, iragukunda. Ibyo ubona igukoreye ntukinube, ibyo ubonye bishimire ko ubibonye. Aba bantu bageze aha hantu aho Imana bari baganditse hariya hafi y'inyanja. Bahagurutse bagiye, batangira kwicwa n'inzara. Batangira kubwira Mose bati, iyo mutureka tugapfira mu maboko ya Farawo aho twaryaga inyama. Bari bagikomeje gushaka kurya byo kurya byanduye, noneho kandi bari barangije kwitandukanya n'amaboko ya Farawo, bakiracyakomeza gutekereza n'ibyo kurya bya kwa Farawo bitafite umumaro, bitari bigize ikintu bibamarira. Imana yari itangiye kubagaburira ku byo kurya byayo bivuye mu ijuru. Ibyo kurya byera bagaburirwaga n'Imana. Imana ibamanurira manu, irabagaburira, ibaha n'inyama zo kurya. Ngo iyo manu yari iryoshye cyane, ngo nk'imeze nk'iyasongeshejwe ubuki, ngo byabaga biryoshye cyane. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Mwene data, girira Imana icyizere. Imana yacu irashoboye. Aba bantu ngo batunzwe na manu, babaho iminsi myinshi, nta nzara yigeze ibica. Imana irabizi ko no mu butayu umuntu wayo akeneye kurya, umuntu wayo akeneye kubaho ubuzima. Imana irabuzi ko iyi mibiri dutunze ibyo ikeneye byose irabizi. Ahubwo icyo tubuze ni kimwe, ni ukwizera, tugakora icyaha cyo kwivovota. Ndakwinginze mwene data, ntuzakore icyaha cyo kwivovotera Imana. Kwivovota ni icyaha Imana yanga rwose urunuka. Nuko aba bantu barangije kandi bakanga kumvira amategeko, bakababwira ati, ibyo kurya mubonye ni ibyo kurya by'uwo munsi, ni mubirye bishire. Bakanga bakabiraza, babiraza bagasanga byaboze. Imana ikongera ikababwira iti, rero uyu munsi uyu n'uyu ni umunsi w'isabato y'Imana. Ejo ibyo kurya ntago bizaboneka. Nimutoragure iby'uyu munsi n'iby'ejo, mubifatire hamwe mubibikire rimwe, kuko ejo Mana itazaboneka. Abisirayeli ntibumve. Wa munsi w'isabato bakabyuka bajya gushaka iki? Bajya gushaka manu. Imana itubabarire cyane. Imana iduha amatwi yo kumva, tujye twumvira Imana, twumvire n'amategeko yayo.
nicyo kintu kibasha kunezeza Imana. Iyo wagendanye n'Imana ukayumvira, ukagendana n'Imana ntiwivovote, ukumvira amategeko yayo nk'uko iyagutegeka, byose Imana irabikora kuko Imana ibifitiye ubushobozi. Nuko aba bantu rero Imana ibamenyera ibyo kurya, Imana ibamenyera ibyo kunywa, ntibicwa n'inyota, ntibicwa n'inzara, kuko Imana yabakuye mu gihugu cya Egiputa, mu maboko ya Farawo, mu buretwa bwo kwa Farawo, ibizi neza ko izababeshaho. Ndagusabira umugisha wowe wumvise iri jambo ukarizirikana mu mutima wawe. Yesu akugirire neza, Imana ikugirire neza. Uri uyu munsi wa none wongere wibaze ku cyo wivovoteraho Imana, uce bugufi usaba Imana imbabazi. Wibaze niba wumvira amategeko y'Imana ukayagenderamo, uce bugufi usaba Imana imbabazi. Wibaze niba wizera, uce bugufi usaba Imana imbabazi. Guhera kuri uyu munsi wa none Imana ikurememo kwizera, Imana ikurememo imbaraga zo kugendera mu mategeko yayo, kandi Imana ikurwanirire, Imana ikurinde Farawo n'ingabo ze, Imana ikugotesha imbaraga zayo, mu izina rya Yesu Kristo. Twakire neza ijambo ry'Imana. Shalom shalom.